Kugira amahirwe mu isi ugira umubyeyi mwiza. Nuba waragize umubyeyi mwiza, uzicare wegurire icupa nk'iry'aborozi ubwo Umugore mwiza. Umugore mwiza se agira umugabo mwiza, umva bumvikana. Yakoze kugira urugabo ruza rukirambika, rugahita rugona, rugasinzira nta iposho rwatanze. Kandi wowe washyashyanye ujye gushaka ibicanwa ngo utekere abo yabyaye, ariko rwo rwaruhukiye imbere. Njyewe nkunda ba mama kurusha njyewe ba papa. Ba papa baradutengushye. Papa, njyewe inzozi zanjye ni ukubona umukobwa tuba ufite urukundo, udafite ubugugu bw'ibintu, kuko ibintu birashira mwana. Umva, ibyihuse ntibiramba. None se uzarebe abantu bacikiye, uri kumva, abantu nyine batakoze ubukwe, ujya usanga ingo zabo zidatana, ariko ba bandi babigaragarije imiryango. None ntujya wumva bari abahanzi banaririmba ku kigatanya ziri kuruta ubukwe bwabaye? None kubera iki? Wenda njyewe nzirikana icyo nabonye. Icyo nabwiwe ntabwo ngitakazaho igihe, ahubwo icyo nabonye nicyo ngewe nzirikana, kuko uri kumva ni inkuru nyinshi twabariwe, ariko ibimenye nyine inkuru z'ahahise zijya guhura n'inkuru z'ubu. Ariko ngewe nzirikana icyo nabonye, nzahagarare ku cyo nabonye, aho kugira ngo nzavuge icyo nabwiwe nafitiye kuba ntacyo. Ariko ngewe ibyo mvuga mba mfite n'abandi basangirangendo banahari, uri kumva, bari no muri life itandukanye n'iyanjye. Nyine vieux wanjye yari n'umwami mu mutima wanjye tu, kuko nta bukungu buruta ababyeyi b'umuntu. None se umwami wamurutisha nyoko? Wapi, ntibibaho. Burya umwami wanamwaka n'intebe ariho, ariko noneho me ariko tu bitewe n'umwami ibyo ashoboye siko atashobora, sikona rwose yagenda, ariko mera agasigaraho. Mama w'umuntu mwana, ubundi intore zira nta ntore isiga indi, intore ikebura indi. Ntabwo intore ireka indi ngo itane. Sindi imanzi pe, naba nkubeshe, ariko sindabona umukobwa wambaye ubusa. Mubona muri filime, ntabwo naba nkubeshe nyine ni kwa Wavuyemo gute? Ni kwa renge nyine, sikageze nk'akatandiboye kuri Gute nyine mubeho? Nyine wapi, naba mbaye indobo neza ngo mbe indobo ntibiba. Wowe. Ubigize ibanga mbese. Nyine tu nabo bisanure ba bandi bo muri ibyo bikari mperereyemo. Nkubeshe ni mu cyayenye, ibaze nyine wahuruje. Shemana ni gato igumye ifunge défense. Hari umunsi inyenyeri zaka tu, kuko uwihebye ntasarura, ahita acika intege, ntagumye kuhira ibyo yahinze. Nge siwezi kurudi nyuma, matunda iko mbere.